What's up, my people? Abakunzi ba Talent TV show mumeze mute hanyuma ndabasoza amahoro y'Imana abane namwe dukomeze dusunikane muri ino minsi bisa nkaho bigoye uyu munsi rero nkabanje kugira ngo mbabwire amakuru ya Talent TV show aho bigeze kabisa nokuri pe ndabashimira cyane ko ndi kubona feedback zitandukanye z'abantu batandukanye ndabashimira cyane kuko kugeza no munsi wa none ndabona feedback nziza nashize nimero ya telefone kuri televiziyo Talent TV show N Jackson nshiraho nimero ya telefone kugira ngo in case ugize ikibazo ushobora kumbaza hanyuma nkagusobanurira kugira ngo dufatikanye muri uru rugendo rwo kuba kuri isi aha nkomeza no kuba kandi gatangaza ko Green Card dukomeje kwaplika Green Card bakomeje kwaplika Green Card zaratangiye abatarabonye uburyo bwo kubona information za Green Card please mwaplike ko igihe cyageze kugira ngo mwaplike ko ejo n'ejo bundi bizaba birangiye amatariki ya nyuma bizaba birangiye biba byiza rero bino bintu bikoze mbere ukabivana mu nzira kugira ngo be bivuye mu nzira Green Card urukumva narababwiye ngo ni ya buri muntu wese ni ya buri muntu kugira ngo buri muntu wese abashe kubona ayo mahirwe yo kuba yaza hano muri Amerika kubera ko tuba turi gushakira twese kugira ngo tureko byibuze hari icyo twageraho hari twageze abavandimwe bacu bari hirya no hino niyo mpamvu uno munsi wanone ngira ngo mbabwire akantu gatoya kugira ngo nongere mbasubiremo gatoya Green Card ijye kuyaplika ikintu cya mbere ukora ni kimwe ugomba gukora pay attention kugira ngo ibyo ukoze umaking sure ko ibyo bintu biri ku murongo ikintu cyose uzi neza ko kiri cyerekeye ubuzima bwawe biba byiza nyine mbega wicyitonde kugira ngo icyo kintu nawe ubwaho ujye agaciro kuko uzi ko byanga byakunda isaha n'isaha hari icyo cyakora ku buzima bwawe ubwo rero abantu ba aplika Green Card nkomeze mbabwire ngo mukomeze mwa aplike hakiri kare kugira ngo birangire bive mu nzira ejo n'ejo bundi tuzabona igihe cyakugendanye cyangwa mu kimwe byibagira ubusange sinakuburiye rero umuvandimwe uri hirya no hino waba uri Burundi waba uri muri Congo waba uri mu Rwanda please Tanzania he hose abari za Malawi za Zimbabwe za he please mwa aplike igihe cyo kwaplika cyageze kugira ngo dukomeze urugendo rwacu rwa Green Card yari mu ncamake kugira ngo ndabyibuze nongere mbibutse kugira ngo televiziyo yanyu byibuze ijye igira umwanya wo kuba witura kugira ngo tugendane twese Green Card ni ya buri muntu wari wese ushobora kuyaplika ya gusa ikagira limit ndayibihugu bitewe nenda n'impamvu runaka ariko ku isi yose Green Card buri wese yayaplika birashoboka hanyuma rero uno munsi mbazaniye amakuru avuga gutya ni ukuri ndashimira cyane buri umwe wese uri kubasha gushyira ukuboko kuri televiziyo please cheers ikambaye cheers kana kandi twa Canada ntabwo ari inzoga ni fanta ni soda ku muntu kazi cheers kandi pe ndabashimira cyane kuko muri abana b'agaciro kuri televiziyo uyu munsi rero ndabashimira cyane kuko nagiye mbona feedback zitandukanye nashyize nimero ya telefone hasi ndacyakomeza kwishyira hasi kugira ngo ni case ugize ikibazo ushobora kumbaza kugira ngo ufashe mu rugendo turimo twese navuga ngo ushobora kugira ikibazo icyo ari cyo cyose nyine mbega wagira mu buzima busanzwe ndi hano njyewe ntuye Kentucky muri Amerika icyo ari cyo cyose wagira cyo kumbaza cyangwa ufite amatsiko runaka yo kumbaza ndi tayari ikindi nkeneye ibitekerezo byanyu cyane kugira ngo mbashe kugera aho mwumva mukeneye ko bagerera abari mu Rwanda nkeneye ibitekerezo byanyu cyane kugira ngo byibuze mujye mu mana mayide mume ibintu bitekerezo bitandukanye kugira ngo byibuze ibyo mwumva mufitiye amatsiko hano bibagezeho namwe nange ibyo mfitiye amatsiko iwacu Kigali namwe mumbwire kugira ngo dusharinge ibitekerezo turebe ko hari icyo twagera gifatika giteza abanyarwanda abari ku isi yose bavuga urimi rw'ikinyarwanda cyangwa abari hirya no hino muri rusange cyaduteza imbere iyo ntego rero niyo ntego nyamukuru ya Talent TV show N Jackson niyo ntego nyamukuru kugira ngo aho nari mababere naho muri naho ntari muhambere kugira ngo dukomezanye runo rugendo rw'ubuzima ya rero ndabashimira muri se ko nakomeje kubona feedback zitandukanye ngiye kubabwira na telefone kugira ngo byibuze in case ugize ikibazo ushobora kumbaza swat ari umuntu uri mu Rwanda ushaka kuza muri Amerika hari ibibazo byinshi ushobora kumbaza ngiye ndi hano nka Jackson nkaba nta gusubiza ushobora gukoresha nimero kuri WhatsApp ukanyandikira kuri WhatsApp hanyuma
kukemura nyine tukaganira ntabwo ndi umuntu ukomeza ibintu twaganira kugira ngo byibuze mbashe kugufasha mbega mu rugendo ufite wenda kuko waza muri Amerika hanyuma rero ngiye kuzababwira nimero ya telefone 502-76-63-33 kansubiremo 502-76-63-33 nizo nkoresha kuri WhatsApp nizo nimero za televiziyo yanyu nateguye kugira ngo in case ugize ikibazo ushobora kumbaza hanyuma rero uyu munsi nje kubabwira ku bintu byitwa Talent TV Show Friday Show yo Friday Show na nayiteguye haza kuba imbogamizi nagiye mbona n'imbogamizi ndi kugira ngo mbishe ku murongo kugira ngo ejo n'ejo bundi atazagira umuntu umbwira ngo televiziyo ni amafuti cyangwa iri kubabeshya ya nafashe rero mwe kugira ngo ndebe ko byibuze nabyoruganza kugira ngo in case weho ugize ikibazo kuko twenda tukubona na tenje ko mbega buri wa gatanu nzanshiraho Friday Show hanyuma ntanga amadolari ijana kugira ngo tubashe gusangira tubashe gusharinga ariko no amadolari ijana natangiye abantu mvuga ngo byibuze bakiri gusunika ubuzima niko nabivuga nk'abantu mbega batatubye nk'urugero nkanjye ko nakoze Mateus abantu b'abakarani nk'abantu baba bano batwara ubuntu bw'ubutaro ehe abantu bakora ibintu by'ama agent y'ama phone like kunyine kugurisha amayinite abantu nk'abo ngabo so kubira atari ko no kujyanye tudusharinge dusangire kuri bice bitubone kuri bice tubonye tubashe gusharinga gusangira in case twese twagiye duturuka hasi niyo mpamvu rero akenshi iyo ugeze nk'ahantu byibuze niba ubasha kubona amadolari 500 fata amadolari ijana byibuze nayo yagiye nk'ituro ryishimwe ko ni benshi yifuza kuza muri bino bihugu ariko bakabibura ariko kuba wenda byibuze wageze warateye ntambwe please rebo muri inyuma wasize inyuma kugira ngo byibuze nawe iki gihugu ni cy'isi yose ni cya buri muntu niko nabivuga nimba naragutanze kugera hano byibuze to dusangira kugira ngo ejo n'ejo wende nawe nuza tubereho gufashanya nibyo by'ingenzi kurenza ibindi byose waba uri umukongomani waba uri umunyarwanda waba uri umurundi waba uri umunyauganda waba uri umutanzania please dushyire ahantu kugira ngo tubashe kugera ahantu hakomeye niyo ntego nyamukuru iyi televiziyo kugira ngo tunyeze dufatikanye mu buryo butandukanye hanyuma no turebe ko byibuze twatezanya imbere mu bundi buryo aha uyu munsi rero ndavuga ngo nateguye Friday Show ya buri wa gatanu izajya iba buri wa gatanu ejo napanze ko tuzatangira ariko ngira imbogamizi nyine nkeya ndi gukemura ubu ngubu kugira ngo mbitangire biri ku murongo kugira ngo umuntu wese uri hirya no hino abashe gusobanukirwa uko bimeze hari abanyuzi bamwe bariteguye ndabyumva ndababwira ati vraiment ndabashimira cyane kuba byibuze mwarabikurikiranye kandi mukaba muri tayari kuba wenda byibuze aya makuru mugenda muyabona 5/5 ariko si uko kwa gatanu nabasikaminza ahubwo vuga ko nagiye mpura n'imbogamizi z'ukuntu nyine mbega nzajya mbikora hanyuma ndabategeka mfata umwanya wanjye uhagije kugira ngo mbishyire ku murongo in case weho wakurikiye Talent TV Show ukeneye ko dusangira muri ubwo buryo nari mbivuzemo bitazagorana kugira ngo nawe ubone ubwo butumwa bwawe mu buryo bworoshye niyo mpamvu rero nafashe umwanya kugira ngo byibuze mbishyire ku murongo hanyuma uno munsi wa none kugira ngo ejo n'ejo bundi mu televiziyo nyuma yo kumbera televiziyo y'ukuri ifite gahunda mfite gahunda nyinshi ndi gupanga kugira ngo mbagezeho ibintu bitandukanye hari igihe uza muri Amerika ufite amatsiko kumenya ese Amerika bimeze bite ibyo byose ni ibintu ngiye nzagenda mbakura gahoro ese muri Canada hameze gute ibyo byose ni ngiye nzagenda mbakura gahoro kugira ngo byibuze ejo n'ejo bundi nuramuka uvuze ngo ngiye ahantu ntuzume ko ari ibintu bidasanzwe ugiye kujyamo uzumve ko ari ahantu hasanzwe usanzwe uzi n'ubundi ya rero uyu munsi rero niyo mpamvu rero nshaka kugira ngo mbabere intumwa namwe mumbere intumwa dusharinga ibitekerezo rero uyu munsi twari gushimira kugira ngo mbashimire cyane kuri buri muntu wese wabashije kuba yasharinga ikiganiro cyanjye yaba yagira inkunga runaka gishiraho ni ukuri muri w'agaciro mu buzima bwanjye muri w'agaciro mu buzima bwa Talent TV Show N Jackson samahani nashizeho N Jackson kuko yari Talent TV Show Kentucky abantu muri comment bansaba ko mbega nahindura Kentucky ngashyiraho N Jackson kugira ngo umuntu ari wese uri muri Texas uri za Maine uri za Arizona uri za New York za hehe kugira ngo mbega byibuze abashe kuba ku televiziyo ari ya rusange niyo mpamvu uyu munsi rero nashyizeho ako kantu ka N Jackson kuko amazina ya Talent TV Show izajya yitwa Talent TV Show N Jackson ndahindura kuri Talent TV Show
nashizeho talent TV show Kentucky sinabihindura ariko rero nza muri no mise nzabihindura kugira ngo byiboze bitaba urujijo rw'abantu ya hanyuma rando bashimira cyane kubera ko mura bagaciro mu buzima ya akakitwa Canada na akano ni akahanzo ginger ariko na gari nzoga na gasoda pe ku bantu bose bakoze subscribe cheers ndabashimira cyane kuko pe mwaranshimishije kandi ndabona ko ibyo ndi gukora bifite agaciro mfite ibintu byinshi ndi kubategurira byiza kandi mugiye kuzajya mugera mu minsi iri imbere nawe ubwawe n'ubugira idarunaka ubona cyangwa n'ugira ibitekerezo ndabona ko ushaka kumereza urabyemerewe nta limite iriho ikindi ndabwira abantu bose bari muri Kentucky ko ariho nuye warese uri muri Kentucky ukeneye kwamamaza ukeneye kugira icyo agaragariza abantu muri Kentucky please ndahari uze dukorane ikiganiro uze umereze ibyamamaze hanyuma turebe ko byibuze twakora business why twakora ibintu byose twakora ibintu bifite imbaraga twakora ibintu bifatika niyo mpamvu rero n'umunsi wa none rero kugira ngo television nyishireho kwari kugira ngo byibuze urukumva challenge zose duhura nazo hano ubashe kuzimenya abantu bari hirya no hino mu bihugu bitandukanye by'iwacu uyu munsi rero ngira ngo mbashimire cyane kwari kubashimira cyane kugira ngo mbabwire ko ibiri ibyo ndi kubona muri no minsi biri kumukumbera imbaraga zo gukora ibintu bisa nkaho bifite imbaraga bifatika ya bifatika uyu munsi rero aho sikankora ikiganiro nkabona abantu rwose birimo biraza kandi ndabyishimira cyane nanjye sinzabatenguha kabisa ntabwo nzabatenguha ko ndi kugira ngo buri cyumweru byibuze ibiganiro bibiri kandi bifite imbaraga bifite icyo bibereka gifatika kugira ngo nawe ubwawe amatsiko ufite ndabizi ko tugira amatsiko atandukanye ndibuka kera ndi gukora mu mujyi Mateus ndibuka ko nakoraga ibintu bitandukanye ariko none nkajya nibaza se abantu baba muri Amerika bimeze bite ufite amatsiko menshi atandukanye ariko nyine nge ndi hano kugira ngo amatsiko nyakomare ndi hano kugira ngo byibuze icyo wumva muri utekereza kidashoboka nkubwire ko gishoboka ya birashoboka cyane ko ejo nawe ejo n'ejo bundi uzabura inahangaha icyo nakubwiye rero mugenzi wanjye amahirwe ari kuza ya green card please apply kuko igihe ni ukwezi kumwe konyine ko kwaplika hanyuma ukarangira ukarindira results zawe rero icyo nakubwira gerageza byibuze muri ino minsi wa applique green card niyo mahirwe narabibabwiye niyo mahirwe ubona atarimo akana kamwe kuburiganya na kamwe uko utsinze ukuje ugera hano bakwakira baguye ibyangombwa byose bakwemereye kuguhereza mu kwezi kumwe ubugetinzi ibintu byose ukeneye please apply rero kugira ngo byibuze ejo n'ejo bundi nawe ugaye nugera hano tuzabe abavandimwe dufatikanye kugira ngo turebe ko byibuze twagira heza tugera ndabwira n'abajene bari hirya no hino kabisa ndabashimira cyane mube tayari nukuri pe ndababwiza ukuri Tan TV show Friday show kwa gatanu next week i Friday ubwo nzatangira kuko nari nzi ko ndatangira kino cyumweru nababwira jemesikize kabisa nari nzi ko ndatangira kino cyumweru biranga kubera ko nagize imbogamizi runaka ariko nazikuyeho nicaye mbishyira ku murongo kugira ngo babwiye ukuntu bizagenda kwa gatanu rero tuzajya dufungura ikiganiro cyitwa Friday show ubwo ni umunsi wo kwishima ni umunsi wo kureba ibyo tumaze kugera mu cyumweru dusoza icyumweru ni nk'ari umunsi wo closing icyumweru rero iyo Friday show kuko abantu benshi bari hirya no hino tudahuje amasaha njye nzanye nyaplodinga kwa kane nimara kwishyura kwa kane hanyuma kwa gatanu kiba cyabagezeho hanyuma noneho mwebwe kubera ko nta kuntu nabigenza ushobora kunyandikira muri comment muzamunyandikira muri comment mushireho utushyira amazina yawe vuba nyine mbega ushyira amazina yawe mbite mfata abantu ijana direct uwo mwanya abantu ijana mfite ku mutambi igenza kugira ngo ubutumwa bwawe bukugereho kandi nta burikanye bundi bujeho kugira ngo dusangire neza nanwe televiziyo muyishimire kugira ngo muvuge ati dufite aga televiziyo byibuze kanaduha na show kuko abantu benshi bari mu bwigunge hirya no hino ariko nta mpamvu turacyari abajene bafite imbaraga turacyari abajene bwo gukorera igihugu niyo mpamvu uno munsi rero kugira ngo mbashime imbaraga no kugira ngo byibuze duke tubonye tudusangire dusharinge nibyo by'ingenzi bikenewe cyane
singoma ko ngera hano nikunde ngiyewe cyane ariko iyo dushize ahantu ho tugafatikanya tufata urunana tugira imbaraga tukagira imbaraga zikomeye zituma tugera kuri buri kintu cyose twifuza rero niyo mpamvu rero umunsi rero Talent TV Show yaje kugira ngo byibuze ibyo byose tubirebemo tujye tubicamo tujye turira ku bintu bimeze kugira ngo uno munsi ejo n'ejo bundi dufatikanye hanyuma rero kwari kubashimira cyane babwira gahunda Talent TV Show kwa gatanu bafite n'ibindi bigano muri iminsi muzabona nzabashiraho muri kino cyumwe tujye kujyamo kandi nziko muzabikunda mukomeze mube hafi ya televiziyo ya Talent TV Show N Jackson mube hafi kuko ibafitiye byinshi bitandukanye kabisa hanyuma rero kwari kubashimira cyane ndabashimira cyane nk'abantu mbega mukomeje kunera inkunga mukora share musharinge televiziyo nziko nazabatenguha ndabizeza ko buri muntu wese uri kuri Talent TV Show azajya abaho kandi yumva ko hari inyungu runaka ari kubikuramo ya ndabyizeje na kwijana hanyuma rero nkamboneyo kugira ngo mbabwire abari hirya no hino bakeneye kwamamaza ibikorwa byabo sati wagugurisha ikintu runaka cyangwa ufite ikintu runaka ushaka kubwira abantu ndabyibuze cyabungana mu buzima busanzwe please hamagara kuri nimero nabahaye kugira ngo tubashe kuvugana tubashe kugira ture icyo aryo twageraho gifatika rero uyu munsi rero ndakubwiye ngo ufite business zawe ukeneye kwamamaza please ngwino dukore business nta kibazo kirimo kabisa ufite ibiganiro byafasha abagenzi bacu bari hirya no hino ko turabizi ko hari abantu bari hirya no hino bafite ibibazo bitandukanye Talent TV Show ugize ikibazo cyabyo cyose wenda hano muri Amerika ushobora kumpamagara nkaba mfite ubundi buryo ndabyibuze nagufashamo naguhuza n'abandi bantu birashoboka byose kugira ngo dushyire ahantu hamwe icy'ingenzi ni ugushyira ahantu hamwe kugira ngo turebe ko hari icyo twageraho rero nagira ngo ubwire ngo buri muntu wese uri hano Kentucky buri muntu wese uri muri Amerika please dusharinge ibitekerezo turebe ko hari icyo twageraho gifatika niyo intego nyamukuru ya Talent TV Show hanyuma rero kwari kubashimira cyane ndabashimira cyane kuko aho ngeze ubu ngubu ndabona ko ibintu biri kugenda biza gahoro ya ubwo rero kwari kubashimira ahasigaye mukomeze mube tayari kureba ibiganiro bya Talent TV Show N Jackson mugire ibihe byiza abari mu Rwanda ariko bagiye kubyuka mugire ijoro ryiza abari muri Amerika abari mu kazi hirya no hino kandi nijoro mugire akazi keza hanyuma ndabakunda cyane kandi muri ab'inkoramutima zanjye murakoze cyane ciao.